Wowe mutwe, wowe umupolisi uransaka. Nkabyuka nkasanga kuri telefone yanjye amafaranga yagiye, kumbi ni wowe, nkagira ngo ni abatubuzi. Madamu, ngwino hano. Madamu, ngwino, ngwino. Ahubwo ko ndeba uza nkaho wagira ngo nta cyabaye, kandi ikindi sinkavuye nawe mpagaze hejuru, nta n'isoni. Ni gute wowe ushobora kunsaka? Ntabwo amafaranga nyazana tukayakoresha icyo akwiye gukora. Ntabwo mpaha. Se warakajwe ni? Narakajwe, nturumva, narakajwe n'ubusa. Njye narakajwe n'ubusa. Njye ndafata amafaranga, nkazana amafaranga nkayashyira hariya, warangiza wowe ukayakuramo ukajya kuyatwara uzi ko ntabimenya. Njye ntabwo nywa inzoga, ntabwo mba naraye ku buryo ushobora kujya kuntwara amafaranga ngo mbiyoberwe, sibyo? Urabona ndi umuntu wo gusakwa simbimenye ko nasatswe? Njyewe aya mafaranga ni angahe? Nari nazanye angahe? Rimwe, kabiri, gatatu, iz'umutuku zarenye, iz'umutuku zarenye. Ese 5000? Ariko 5000 wayatoragura, wayashushanya wowe? Ese si amafaranga? Niba ari amafaranga asa, ndari he? Wari uzagiye gukora iki? Ese chéri. Ntako chéri iki? Turi mu ako ureka nkubaza. Mbaye chéri kuko ngo chéri, amafaranga araje ngo chéri. Ndakubwiye ngo 5 byanjye bishyira aha. Ese chéri, uri umugabo wanjye. Ndi umugabo wawe, ariko ntabwo warongowe n'amafaranga. Tujye twumvikana. Ariko nyine uri umugabo wanjye. Wumva iki? Ariko chéri, 5000 koko byonyine? Ariko 5000 ntabwo ari amafaranga. Ese unkunda, chéri? Yashushanya yanjye. Kandi umuntu. Yashushanya, ndi umugabo wawe, ndabyemera. Ibi ntabwo mbihakana. Ese ikibazo kiri? Yashushanya. Ikibazo kiri he? Ikibazo kiri he? Ariko reka mbanze nkubaze, iyo ntafite akazi umbwira ngo iki? Ngo iki? Aya mafaranga nayabariye, aya mafaranga atuma njya kuri nako aho hose njyewe ndi guhiga. Eh. Eh? No kuri Tamutamu. Nta bakozi babayo, niho mba ndi gukorera. Ariko chéri, uri umugabo wanjye, nafite 5000. Nese chéri, ntabwo nakagombye guhaha? Ehehehe, urahashye, urahashye, urahashye. Ndahashye. Eh, wahashye. Ariko chéri, uri umugabo wanjye still, ibintu byose turabivanganyije. Eh, turabivanganyije. Twese tugomba guhaha. N'amafaranga turayavanganyije. Ko nyirasohoka njya ku kazi ngo nkurikire se, ko ntusigara hano? Ese kuba nsigara hano bivuze ko utazana amafaranga? Amafaranga aravuna, mon chéri, aravuna. Nese uyafite ngo amare? Ukatiyo ngo amare iki? Ngo amare iki amafaranga iyo ntafite akazi? Wirirwa untuka ngo abandi bagabo babyukira ku ipera bajya bafite ibitiyo. Nese chéri. Njyewe ntabwo ndi uwo gutora ibitiyo. Tubwirirwe. Niyo mpamvu nizigama. Ariko mu gihe wayazanye basi ngo. Nayazanye se ngo uyakoreshe iki? Nayazanye nyine ngo nyakoreshe. Ninjye ugomba kuvuga ibyo agomba gukora, ninjye uzi agaciro k'amafaranga, urakazi. Se umugore si wawe? Ariko umugore si wawe. Usa nabi kuko utahashye, usa nabi. Wa, nta nicyo mvugana nawe, sinari amagambo nawe, kandi naravuze ngo sinavuge ngo nawe uvuge. Uceceka mvuge, ndi umugabo. Hamagara ka gakozi kawe. Aha. Gahamagara. Ariko hasi ni ibiki? Utangiye kujya uncogoza, uncogoza, ncogozanya nawe. Sawa muganga. Gahamagare kaze hano, ntisoni. She sitting up in the front of the class, using that ass, she gonna pass, keeping her pad and her pen in her lap. She been so Dore urumogi, iri si itabi. Tujye tuvugisha ukuri. Ubu aka kanya uvuye Nyamagabe uzi utangira kunywa urumogi? Nyumvira boss, ndagaswe mpemba ngahise ku buryo naguramo, hakuze ukuntu ruhenda. Ariko iryo ni itabi riri kuvuga, nizere ko atari wowe turi kuvugana. Ndanywa umucyayi. Iryo ni itabi riri kuvuga, nizere ko atari wowe turi kuvugana. Unanielewa? Unanielewa? Ntabwo ibyo bintu nigeze kubyumva muri filimi ya Ceceka, ceceka. Ibyo bya filime ngena filime. Iryo tabi ariko ubundi unywa n'ubuhe bwoko? Bajya bavuga ngo iyo utakuyemo imbuto rirakwica, eh? Umucyayi cyayi. Cyayi cyayi. Ntazasubira mu cyayi. Ubu ntabwo twaje kuganira, ngiye nganira nawe. Umva, ngiye kugutuma, uri kubyumva? Ugiye kugira gute? Kugutuma. Ugiye kuntuma? Yego. Ugiye kuntuma? Ngiye kugutuma. Aho boss, ariko tuzi kugera gafite buriya mperuka kukarya cyagiye mwene wa mugore yaje, hari n'ibindi bintu by'umweru mwasizeho by'ibifuta mubika mu cyumba. Niko dodani, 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 mu cyumba cyanjye wahamenye ute? Wahamenye ute? Ngo nkwe, wahamenye ute? Dodani, urya indimi imbere yanjye ndahita nkugubanya, ndahita nkunyuzamo iki, urabyumva? Mbwiza ukuri, wamenye gute mu cyumba cyanjye? Ugeramo ushakamo iki? Ntabwo najyayo. Hanyuma wabwiye n'iki birimo? Oya, nicyagiye mudamu yabisohoye asigaho. Eh, bivuze ngo madamu wanjye yinjira mu cyumba umucunga? Ubundi Umuco. biroroshye, umufuka w'umuceri ugiye kuntuma se, so ndakubaho, ndakorayemo ako ndawuzana. Ako iryo ni itabi, nizere ko ako. Reka nkubaze, ubwoko bw'itabi unywa ni ubuhe? Ni ubuhe? Icyayi kinini. Kandi babyita ibiyobyabwenge, mukajyaho mukarwana ngo ntabwo ari ibiyobyabwenge. Hmm? Boss. Boss iki? Tega amatwi ibyo ngiye kugutuma. Unteze amatwi? Boss, wibukemo na avoka nyeruka. Mbabariye ukareka kuyobya imibare mfite, kuko ibibazo nabonye mu nteza muri uru rugo, satani mu nteje mukansaka, nkazana ngo tugire iterambere mu rugo, mukanye mugiye kubona ko njye nanjye ndi umugabo mu rugo, mfite ijambo. Urabyumva neza? Satani mu nteza. Ariko boss. Uyu munsi mugiye kumenya ko ndi umugabo. Ariko boss, shyira wumva nk'ibiro 2 by'inyama. Sha, umunsi ndafotora. Ako. Umunsi, sha, inyama, inyama, inyama. Ako boss, tujye turya inyama wenda gatatu mu kwezi. Buri gihe indagara z'umunyu. Wowe urasebya indagara, uzi agaciro kazo? Uzi ko zandeze kuva ndi mu mashyamba i Kongo, nkaba ndi ahangaha ubu none ahangaha? Wari ubizi? Ako boss, indagara za buri munsi. Itonde gato, ngiye kugutuma ukivuga ibyo ngibyo ahubwo ukiri aho ngaho. Njye nzi ko nje i Kigali nka Uretse gabanya amagambo. Ifiriti se wari uje kuyihinga? Ahangaha ni mu murima w'ifiriti cyangwa mu kintu? Ahangaha ni kwa Murokore, ni kwa Myasiro. Ese amafaranga ugiye kumereza muri icyo kintu ntabwo? Ndagutuma, reka nze ngutume. Ndabizi wanayata, ndabizi, ndabazi wayata. Icyo ndakijugunya. Kijugunye, ariko ageze iyo turagihabwa nawe. Ngenda yatwara, umva boss, njye no guhera ndi umwana mu wigeze umpfunyikira amafaranga. Gusa uranuma. Itonde ngutume, niwongeye kuntuma. Mbonye zandagara. Ko se wagabanyije amagambo nkavuga? Ndashaka ko ugenda ukanzanira iki? Inusu y'amakaroni, inusu. Indagara za desi. Ako si wimvugira we nyoko, kandi unagukora mu matama. Ndashaka inusu y'iki? Y'amakaroni. Igura angahe? Inusu y'amakaroni igura 480. 480. Kuri 500 hagaruka angahe? Urayagaruka 20. 20. Angahe? 20. 20 angahe? 20. Eh. Ayo nayo ese nayagarura shikarete ebyiri, imwe imwe mu gitondo, indi ejo. Umva, ziba. Ndashaka kandi ikindi ugiye kunzanira none ahangaha none ni indagara zangahe? Ndabimenyereye, ntabigeze. Ariko sitonde, wowe urimvugiramo gute? Indagara zangahe? Za 300. Harasigara angahe kuri 500? 200. Ni iki cya 90 ngiye kugutuma? Igitoki. Nashaka ibere ryo kotsa ngo nyire iki. Ndashaka igitoki cyokeje, ibere rimwe. Cyawe wenyine? Cyanye nge ibere rimwe. Hari undi dufatanye? Rimwe. Eh, ubwo nizere ko niba ikiro kigura 500. Nsubiye kuri bwa bugari. Ziba, ibere rimwe nangahe? Ni amafaranga 90. N'uyabandi abizi ko batayanga. Ubwo harasaguka. Nushaka kubaka irya bere ryo hasi. Ubwo harasaguka. 10. Ubwo araba nkangahe asagutse yose hamwe? 130. 130. Uhita unzaniramo n'iki? N'ibitunguru muri iryo jana. Ibindi biceri bisaguka mbibona uko byakabaye ku ifaranga ndi nakugirira nabi. Ibiceri 30. Ifaranga ryatuma mpinduka umugizi wa nabi. Ibiceri 30, hari ayo washushanyije se cyangwa wigeze ukora? Ntabwo naje gukora Genda, ndakubwiye ngo nimbura n'10. Boss, mbonye ko Nimbura n'10. Boss, rekera aho ngaho. Ibiceri 20, 20. Ibiceri 30. Uko yarakaye. The blood of Jesus. Sodom and Gomorrah. Sodom and Gomorrah. Sodom and Gomorrah. You gotta trust man, man, Adam. What? Ojo abo, your eyes will see what your mouth cannot talk. Mana, abantu intoryi, akaruma indagara, akaruma buri kimwe cyose, ntiwumvaga shitani. Nawe uri ikuzimu, wumvaga mwebwe mwiyunze ku muryango ngiye n'amafaranga. Yewe mana, na shitani biyunge, mbura ibintu. Reka nkubwire, nayo amaso ntabwo nyize, amaso atabona amafaranga. Ibi bitama ndimo nibabaza, mbona hasi icyayi bikagera bikabyimba ubwonko bwanjye. Ikimara ntabwo nabwizera. Wenda iyo nayizera kuko nyihamagaza iwacu. Subizi njye na bya bindi byose tuzabikora. Kandi nyine nawe nyine urabizi. Njyewe ibintu byose Nashyizemo mbitegurira. agafiri mu mutwe nyine. Izo ni kapogozi, izo ni kapogozi. Sinabwo wibona ese ubwo iyo ubona watayemo ako kantu, nanjye natayemo. Ntabwo wibuka ukuntu kuri Saint-Valentin twari twambaye? Ubu uhise ubyibagirwa. Byagenda kugusonesha, nkubwira ukuntu ibintu tubikora, nkubwira njyewe ntugire ikibazo. Ndabyibuka. Favor ni uri favorite wanjye, sibyo? Wewe ntugire ikibazo, baby girl wanjye. Reba ukuntu nanjye mwanshyize ku myako, nzajya nkwifunga fresh. Njye ngufitiye surprise nyinshi, sizo? Yego. Wowe buretse gato. Ufite surprise? Njye ngufitiye surprise nyinshi, subizi. Banza uco neza. Wallahi, shake that ass. Baby. Surprise we nzakugira nta nubwo zabona. Tutaragera muri paradiso. Ntabwo nta kintu urabona. Nta kintu urabona. No, wereka nkwereke. Burya hari ibintu byinshi mba nagutegura. Uretse mbanze nkumvishe nk'akagoma hano ngenda gutegura. Oya, Rero kakubwira imitoma ya danger. Uri kumva? Kakaboro. Nako mba nifunze gake gakeya, ariko nawe urabizi utuntu twangutegurira ni twinshi kandi turarenze. Noneho ubanza ushyiremo kano kaporo. Reka rara kajuga abana wowe. Utaye amafaranga? Utaye amafaranga angahe? Iyo ni scam. Ariko uzi wowe Iyo ni scam. Uzi ukuntu kera twebwe iwacu iyo twataga Amafaranga amafaranga badukubitaga? Mbese wowe ibyo ngibyo iyo ni scam. Wowe Ikibazo ntabwo ubibona. she wataye amafaranga angahe? Mbese ko ugiye no gusara? Ni marine ya street. Azi ko umutima wawe mwiza uzatuma Uzi wowe. ko uteye amafaranga? Iyo ni Hasi uteye scam. amafaranga angahe? Wowe ni scam. Umwana wawe se ko ari kubira? None se ntabwo uri umwana? Uyu nta kibazo afite. None se umuntu wataye amafaranga ubundi se aba ari umwana? Uyu ararira gutya se ubu niko kuvuga ikibazo. Yowe, ni ukuri umwana ndabona ababaje. None uyu mwana yabaye iki ko ari we mwana hanze hano? Mwabonye ufite ikihe kibazo? Reka na n'izi marine, iyi ni ukuyiteka ya mitwe kuyikaranga. Baby, twigendere. Ako chéri, wajya ugirimo ubu se ntureba akababaje? Ubu se ari wowe bibayeho akagusanga, urumva yaguta ku nzira? None se we tugufashe iki? Icyo mwamfasha ni uko mwamaye amafaranga, nta kindi mbakeneye. Nese nangahe nyine basi ngo tumenye nk'abantu bakuru uburyo tugufasha? Asize ingeso wabona zivuye wowe. Kingana kujya utazi ko nagera. None se Uyu nangahe? Uyu mwana akwiriye ubufasha Reka pe. reka. None se nangahe basi tugufashe, nangahe? Aca. Angahe se? Adam, wo, Ojo Abo, your eyes will see what your mouth cannot talk. Scam iyo ngiyo. Man, ino se man ubaye iki? Iyo ni kabiri, man. Arayataye kandi. Iyo ni kabiri. Ayayayayayaya, nari ngize ngo muranarwanye, aho kumbe ataye amafaranga. Rero mureke uyu mwana tumufashe pe. Turi abantu bakuru twese, turi ahangaha tumunyuze afite ikibazo. Njye nubwo nazi amafaranga yataye ayo ari yo, ariko njye ndumva twagakwiriye kumufasha, sibyo? Ntabwo mwareba umuntu w'umugabo yigaragura gutya mu bitaka ngo mumuceho gutya nk'aho nta kintu bibabwiye. Ejo ni uyu munsi niwe, ejo ni twebwe. Njyewe n'ubundi nakorera n'andi nkayabona, njye ncese bitanu byanjye, mureke dufashe Si umubano. Wallahi ibi biceri. Yego rata. Man, je bobo ndize ni scam, man, wa baby star bagoswe, man. Ako man biranamusa. Rero ubu ugira ngo umuntu agunda abikore kubera ko aba yazanye n'icyana cye. Nge ngiye kugutama. Nge nimba atari na scam ndaza kugushona aho isaha nta ndabona nasi. Nureba Zereka gutya atari amwe ibiceri wari umuntu aba ugiye atayeho. kunsohokanamo. Nureba ibiceri umuntu aba atayeho, nge mba nabyigo ibi ngibi umenye ko umuntu akomasa akavamo n'agafuaga wakintuza, si ubyumva? Izo scam nge bebe wanjye Njye nanjye reka nze nkufashe. Se ndagusohokana mu kigo birangije. Nyine tu. Mitima. Iyo Man, mitima. kino giceri cy'icumi umuhaye hano hari kuvamo ubunyobwa, igitoki, indagara n'ubunyobwa. Man, umenye yuko hano hari kwishyurwamo n'inzu. Man, kino giceri nkuhaye nzaramuka nkusanze nanone ku nzu kwikurunga za. Man, iki giceri nkuhaye, mwana, ndiyibaze wa musore we. Man, niteye icyuma. Man, uri kureba kino giceri wangu, uzi nk'ibintu byavuyemo, man? Man, ireba nk'ukuntu mba nibaze hejuru yawe, man. Ariko se ko muri abantu bakuru, igiceri cyicu ubu se njya ko muhaye ya bitanu simvuge? Wowe noneho baby, imitima yawe, reba nk'ibi bifungo byose. Njyewe ndashaka kubanza kureba ko iki gipeta atari na scam. Reba ibi, iki giceri njye mba ngutayemo, uri kumva? Uzi ibitambo umuntu aba yatanze wowe? Aka kantu, uzi ibintu byari kunkorera mu iraso wowe? Ntuzigere ugotwa ko nari nsohokanye baby wanjye. Ntuzigere ugotwa ko njyewe nikuyeho n'inyama yanjye kugira ngo ibintu bigukorere, ukumva? Igiceri cya 20 ni nko kubona Imana yasohotse cyagiye ku mazi. Oh no. Oh no. Oh no. Ibiceri 30 byatuma ubura umwuka, byatuma mbese nkugira ngo nshaka nkajya mugendana. Witeka we, urakoze. None se reka nkubaze, umwana wataye amafaranga angahe? Wataye amafaranga angahe? Inote ya 5, iy'igihumbi, ibiceri 30, urabibonye, uraterura ugira ngo isi irahanutse. Njye nakuraga uyu mundi kuva kare, iyi ni ifizi. We ntabwo ubibona ko iyi ngiyi ari ifizi, ari kamanayi? 30. Scam. Man, uyu muntu si umwesikoro bana. Man, ndabona binamusa. Nta bwoba ufite.